Chancellor and Madam Yakuba, there was the Board of Directors. Now it is a your board also. Yakuba, Vice Mayor. I am going to go to the house. Ibigo cyangwa se n'imiryango ya Gikristo banyakuba muhagarariye izindi za institution ziri hano yakuba umuyobozi wungirije wa PIAS abayobozi b'amashami abayobozi b'imirimo mikuru muri PIAS abayobozi ba za department abarimu inshuti za PIAS mwese babyeyi abanyeshuri mwese bageni kandi bakuru bacu mwaduteranije hano uyu munsi ndagira ngo mbashimire cyane mu izina ryanjye bwite n'iry'abagize PIAS bose kuba mwaje kwifatanya natwe muri uyu muhango wo gutanga impamyabumenyi ku nshuro ya gatanu ku banyeshuri barangije kwiga hano muri PIAS. Iyi ni inkunga ikomeye muduhaye turagira ngo tubashimire twese dukoma amashyi menshi kandi tubayitaze. Amateka ya PIAS agaragaza ubumwe bwaranze amatorero y'abaprotestanti mu Rwanda kuko yiyemezaga gutangira ishuri rya teolojiya mu mwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda mirongo irindwi. Mu mwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda mirongo icyenda ubwo ishuri rya teolojiya yari imaze imyaka makumyabiri rikora ryahindukaga ishami ryo ku rwego rwa kaminuza fakulti ya teoloji cyari ikimenyetso ko amatorero akomeje gushyira hamwe ashyigikira igikorwa batangiye. Mu mwaka w'ibihumbi bibiri na cumi nibwo hafunguwe andi mashami abiri iry'uburezi n'iry'iterambere ubwo ababaye amashami atatu maze ikitwaga fakulti ya teoloji gihinduka PIAS. Ayo mashami uko ari atatu ni nayo dufite kugeza ubu. Itangizwa rya PIAS ryabaye igikorwa cyashimangiye intumbero y'amatorero ayigize yo gukomeza gukorera hamwe no kurerera igihugu kugira ngo gahunda gifite yo kwiyubaka no guteza imbere abagituye nayo ayigiremo uruhare. PIAS rero nayo nk'ishuri yahawe iyo nshingano n'abayishinze yo gukomeza iyo ntumbero. Abanyeshuri barangije uyu munsi ni abavuye muri porogaramu zitandukanye zigize ayo mashami atatu navuze kandi nabo batorejwe gukorera hamwe no kubaka igihugu bakoresheje ubumenyi bahawe n'ibindi bigiye hano. Nagira ngo bashimire umwete n'ubwitange abanyeshuri mwagaragaje muri imyaka mumaze hano, bashimire intambwe mugezeho kuko ntabwo ari benshi bayigeraho. Abanyeshuri murangije uyu munsi ndabasaba ko imbaraga umurava no gukunda umurimo byabaranze mu gihe mwigaga hano kandi mwatojwe n'abarimu babigishije ko izo ndangagaciro muzazikomeza zigakomeza kubaranga aho muzajya hose. Muzagaragaze ishusho nziza ya PIAS mutanga umusaruro abakoresha banyu bazaba batezeho kandi muzabe inyangamugayo muri byose muzabere abandi urugero. Koko rero abanyeshuri ntabwo twabahaye ubumenyi gusa
ahubwo twagerageje no kubigisha guhindura ubwo bumenyi kubihinduramo ubushobozi buzana impinduka nziza zubaka igihugu mu kazi bazaba barimo kose. Andashaka kuvuga uburezi bufite ireme. Kuko uburezi bufite ireme ni ubutuma igihugu gitera imbere. Kubera ko PS yifuza gushyira ku isoko ry'umurimo abanyeshuri bize neza kandi barangwa n'ikinyabupfura n'indangagaciro z'igihugu kandi za Gikristo, iyo mpamvu nayo yafashe icyemezo cyo kujya iha akazi bamwe mu barangije hano. Muri imyaka mikeya PS imaze guha abayirangijemo akazi bagera kuri batatu. Babiri bakora muri centre ya yita ku bushakashatsi n'ibikorwa byubaka amahoro n'iterambere rirambye. Iyo centre ikaba yitwa CRASPT. Undi umwe ni umwarimu muri faculté ya education kandi akaba ari na academic secretary w'iyo faculté. Yatangiye afite bachelor nk'uko yayihawe hano ariko akomeza kwiga kandi yigisha hano, yiga muri kaminuza ya Bamberg mu Budage, ubu akaba afite masters. PS muri gahunda yayo yo kwita ku ireme ry'uburezi ivuga ko kwigisha igomba kujyana n'ubushakashatsi kandi ikageza kuri communauté ibyavuye muri ubwo bushakashatsi kugira ngo buzane impinduka. Niyo mpamvu buri mwaka dufite icyo twise icyumweru cy'ubushakashatsi, aho twese abarimu, abanyeshuri n'abahagarariye izindi kaminuza dukorana duhurira hamwe tukagaragaza ibyavuye mu bushakashatsi tuba tumazemo umwaka wose. Dutumira kandi n'abafite ubuhanga mu byo tuba twashakashatse kugira ngo bashime cyangwa banenge ibyo twakoze, bityo bigatuma turushaho kubiboneza. Dutegura kandi ibiganiro mbwirwaruhame, haba ku rwego rw'igihugu, haba no ku rwego mpuzamahanga. Ubwo bushakashatsi bunadufasha kuboneza ibyo twigisha ndetse tukaboneza n'imyigishirize yacu. Twatangiye kandi gushyira mu Kinyarwanda ibiva muri ubwo bushakashatsi kugira ngo abatumva indimi z'amahanga biba byanditswemo nabo babashe kubyisomera. Ibyo ariko bijyana no kubategurira amahugurwa anyuranye. Ariko nubwo dufite inyota yo gutanga uburezi bufite ireme, ntitubabura kuvuga ko inzira ikiri ndende. Kugira ngo ireme ry'uburezi rigerweho, hagomba ibintu byinshi. Hagomba abarimu beza bafite ubuhanga bwo kwigisha ariko bafite n'ubushake bwo kubaka igihugu. Bisaba kandi abanyeshuri bakunda umurimo kandi badashingira gusa ku byo abarimu babigisha, ahubwo nabo bakora ubushakashatsi bwabo. Hagomba nanone ibikoresho bihagije harimo ibitabo, za laboratwari, za ICT ikora neza. Hagomba inyubako zihagije kandi zifite ibyangombwa bituma abanyeshuri n'abarimu bakora bisanzuye, ndetse n'ibindi n'ibindi. Ibyo byose tuzi ko ari ngombwa, ntabwo turabasha kubigeraho byo neza, ariko dufite intego ko buri mwaka tugomba kugira icyo twongera ku byo dusanzwe dufite kugira ngo rya reme ry'uburezi twifuza tubashe kubigeraho koko. Ibyo kandi tugomba gukora cyangwa kugeraho buri mwaka tubikora dukurikije intumbero y'imyaka 20 twihaye. Iyo ntumbero ikaba ndetse yaremewe n'inama y'ubuyobozi bw'ishuri ryacu uyu mwaka. Muri iyo ntumbero kandi niho tuvana igenamigambi y'imyaka 5 dukurikiza, kandi muri iryo genamigambi y'imyaka 5 niho tuvana ibikorwa bya buri mwaka, action plan. Gutyo rero bituma buri mwaka twiyemeza kugira ibyo tugeraho bishya kugira ngo tubashe kugera
kuri yagena migambi y'imyaka 5 tuzabashe no kugira kuri handu mbere yacu. Ni muri urwo rwego twifuza gutangiza mu gihe cya vuba izindi programu ziyongera ku cyo kuza dufite. Cyane cyane ariko muri programu za tekinoloji zijyana na gahunda ya Leta yo kwita kuri tekinoloji, kuri siyanse, kuri engineering, ariko no kwita ku bidukikije no gutangiza ikirere. Nyakubahwa umushyitsi mukuru, nyakubahwa chancellor, nyakubahwa chairman wa board, banyakubahwa mwese muteraniye hano, ibyo twagezeho n'ibindi duteganya gukora mu minsi iri imbere biva mbere na mbere mu bushake n'imbaraga byacu. Ariko nanone ntitwabura kuvuga uruhare rukomeye abafatanyabikorwa bacu bafite mu migendekere myiza ya PIAS, baba abo mu gihugu imbere ndetse n'abo hanze. Dufite umubano mwiza hagati ya za kaminuza zigenga zigize umuryango wa ORIPES. Turafatanya tukungurana ibitekerezo, tukajya inama yo kurushaho kuboneza uburezi mu gihugu cyacu. Ariko dukorana nanone na za kaminuza za Leta. Dukorana na za kaminuza zo hanze, cyane cyane izo mu Budage, na kaminuza ya Bamberg navuze mu kanya, n'indi ya Wittgenstein zo mu Budage, aho duhanahana abanyeshuri, duhana za programu, ariko tugafatanya n'ubushakashatsi. Dufatanya kandi na kaminuza zo mu Busuwisi, kaminuza ya Geneve, turafatanya cyane uburyo muri mwaka twakira abanyeshuri babo n'abarimu bagera kuri 23. Dufatanya kandi na Institut y'Ibare mu Busuwisi yita ku byerekeranye n'ubuyobozi, cyane cyane mu byerekeranye n'ubushakashatsi. Uyu mwaka twakoranye cyane cyane ubushakashatsi burebana no kurwanya ruswa mu karere. Dufatanya kandi n'imiryango myinshi ya Leta mu Rwanda na RGB, bafatanije gukora ubushakashatsi byerekeranye n'imiyoborere mu matorero ya giprotestani mu Rwanda. Dukorana na REMA cyane kuko dufite porogaramu yita ku bidukikije n'izindi nyinshi. Dufitanye kandi n'ubumwe na za kaminuza zo hanze, cyane cyane iyo muri Gitokiyo mu Buyapani ndetse n'izo muri Koreya y'Amajyepfo. Itsinda riheruka gukora igenzura mu mashuri makuru na za kaminuza zo mu Rwanda ryatugiriye inama ko tugomba kwagura umubano wacu na za kaminuza zo hanze, dushyira amaboko cyane cyane izo muri Afurika, cyane cyane ko ari nabo duhuje ibibazo. Ni muri urwo rwego rero twasinyanye amasezerano y'ubufatanye na kaminuza ya Tumaini ya Arusha muri Tanzania, kandi tukaba turi hafi gusinyana amasezerano na kaminuza nkuru y'u Rwanda ndetse na kaminuza ya KwaZulu Natal muri Afurika y'Epfo. Hashize umwaka kandi twinjiye mu muryango wa kaminuza z'abaprotestani muri Afurika yo hagati witwa RUPA. Intego nkuru y'uyu muryango ni ukugira ngo izi kaminuza zibashe gufatanya ariko zishyiraho n'amashuri yo ku rwego rwa doctora PhD, kugira ngo izo programu za PhD babashe koherezamo abanyeshuri baturutse hirya no hino muri Afurika. Ubu iri ku isoko ni PhD ku byerekeranye n'uburezi, basabye yuko twafata iyo programu ariko dusanga byase ikiri ku rwego rwa bachelor, tutarabona n'uburenganzira bwo gutanga masters, bituma rero tutabasha kwakira programu ya PhD ku rwego rwa Afurika yo hagati. Ariko tuzakomeza tuganire na Heke na Minisiteri yacu kugira ngo turebe yuko ibyo byiza u Rwanda narwo babibonaho. Inteko nkuru y'uyu muryango wa RUPA iherutse kuba mu kwezi kwa munani yabereye hano muri PIAS.
yandi twabakire neza bagenda bashima pias ariko cyane cyane bashima umutekano uri mu Rwanda ndetse no kusabana no guhuza abanyafrika ndashimira abarimu ari abarimu bahoraho ari n'abigihe gitoya n'abandi bakozi bose ba pias kubera ubwitange n'umuhati bakomeje kugaragaza kugira ngo pias igere ku ntego zayo nashimira uburyo inama y'ubutegetsi ituba hafi cyane igakurikirana imirimo dukora ikabikurikiranira hafi igakurikirana ibikorwa bya pias kandi igatanga inama igatanga n'icyerekezo ishuri igomba kugenderaho kugira ngo intumbero y'amatorero yarishinze igerweho nyakubahwa mushyitsi mukuru banyakubahwa muri hano mwese inshuti za pias ntabwo narangiza ntongeye kubashimira mwese iyi nkunga ikomeye mwaduteye uyu munsi muza kwifatanya natwe muri ibi birori byo kwishimira umusaruro w'abakobwa abadamu n'abagabo ndetse n'abasore bacu mureba hano bakenye ariko ntabwo ari abanyeshuri bishimye gusa kubera umusaruro kuko n'abarezi bose twese twawugizemo uruhare ni umusaruro wacu natwe ubwacu ni umusaruro w'abakozi bose ba pias twese rero turishimye kuko uyu musaruro tuwusangiye turawufatanyije nakoze rero kuza kubana natwe no kudufata mu mugongo no kudutera inkunga muri imirimo dukora kandi tuzarushaho kuyikora kuko dufite abadushyigikiye ari mwebwe ari hek ari minisiteri yacu ari leta yacu iradushyigikiye nta mpamvu rero tutatera imbere tutarushaho kongera imbaraga ndagira ngo mbashimire mwese kandi mbifuriza umunsi mwiza n'ibindi byiza byose mushobora kubonera hasi ibirori byiza kuri mwese imana ibahe umugisha Hallelujah.